wa kiliziya batajya hanze. Nsubiza ari ikibazo mumbajije ni uruhare rwa karismatike mu ruhare rwabo mwigiza butumwa rya kiliziya. Ni ibintu bikomeye cyane uko karismatike n'abantu basenga biyambaza Roho Mutagatifu cyane. Roho Mutagatifu ni Imana, ni umupersona wa gatatu. Ubwo rero ni ibikorwa byabo birenze iby'abantu. Mbese Roho Mutagatifu abashoboza ibyo umuntu atashobora ku giti cye, ku buryo ubona nyine ubona umuntu uko abayeho n'uko avuga, ukavuga uti uyu muntu ayibona Roho Mutagatifu. Si kubwe, ni kubwe ingabire z'Imana, ni kubwe n'impano y'Imana y'umushoboje. Ubwo rero rwose nta kuntu wavuga yuko ibikorwa by'urukundo, kubera kwemera amasengesho, atagira akamaro gakomeye mwibwiriza ubutumwa rya kiliziya. Ku buryo icyiza wakoze wabamamaje mwibwiriza ubutumwa rero rikozwe, hanyuma ikibi wakoze cyo kora nanone bikaba bitoba bitobera kiliziya mwibwiriza ubutumwa ryayo. Nkumva rero uruhare rwa karismatike, ibikorwa byabo mwibwiriza ubutumwa rya kiliziya ni ingirakamaro cyane, kandi birahari byinshi kuko turabawumva, turabona kuko umukristo wa umukristo mu magambo, mu bikorwa, mu bitekerezo. Ngo rero ibitekerezo byabo turabyumva, ibikorwa byabo turabibona, amagambo yabo turayumva. Ukumva rero ari mu murongo yogeza ubutumwa rya kiliziya. Ariko nanone nk'uko nabivugaga, iyo hari kibi kibaye, ariko sa amagambo mabi bavuze, ibitekerezo bibi batanze, ibikorwa bibi batanze, babatobera basebya batukisha kiliziya, ntabwo ari yo ugeza ubutumwa rero wakora. Rero ahubwo baba bayitubya bayitobera.